Aba ofisiye n'abandi basirikare bose hamwe bagera kuri 302 nibo basoje imyitozo ya gisirikare y'ingabo z'umutwe udasanzwe cyangwa se Special Forces. Abarangije imyitozo ya gisirikare ni ofisiye 18 bafite ipeti rya Lieutenant hamwe n'abandi basirikare bafite ipeti rya Private 284. Muri aba basoje harimo abakobwa 12. Aba basirikare basoje imyitozo bahawe ubumenyi mu bijyanye n'urugamba, ubumenyi mu koga bambuka amazi magari nk'imigezi minini cyangwa gukora operasiyo hakoreshejwe indege za gisirikare, ubumenyi bwo gukoresha ikarita, ubumenyi mu kurasa, kwirwanaho hadakoreshejwe imbunda ndetse n'ibindi. Imyitozo yasojwe n'umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka, Lieutenant General Mubaraka Muganga, wari uhagarariye umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda, General Jean Bosco Kazura. Umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka, Lieutenant General Mubaraka Muganga, yashimiye abarangije iyi myitozo ku kwitanga n'ikinyabupfura bagaragaje, kandi ashimiye abarimu b'ishuri rya gisirikare rya Nasho ku kazi bakomeje gutunganya ko kongerera ubumenyi abasirikare. Lieutenant General Mubaraka Muganga yasabye kandi abarangije imyitozo gukoresha ubumenyi bahawe mu kurinda ubusugire bw'igihugu n'abaturage, kandi bakarangwa n'ikinyabupfura n'indangagaciro ziranga ingabo z'u Rwanda, bagera ikirenge mu cy'abababanjirije.